Barabatangara nyine bakavuga ati nimurebe umusaza wakuyeho. Utagira isoni. Twagiye. Narire mama narire mwana we mama ugiye ute. Kanzibuke zose guhitiremo iyo ushaka rwose. Ya kera kandi ya gakondo yo ya kera kabisa, maze nyikubwire ugende ujya kwa kwanya. Twagiye. Narire mama narire mwana we mama ugiye ute. Narire mama narire mwana wa mama garukiraho. Narire mama narire yanze guhunga karamukazi, yanze guhunga umugabo wawe, yanze guhunga sebukwe, yanze guhunga karamukazi, yanze guhunga umugabo wawe, yanze guhunga ihorere nanone, yanze guhunga ihorere, yanze guhunga karamukazi, yanze guhunga umugabo wawe, yanze guhunga nyirabukwe, yanze guhunga sebukwe, yanze guhunga nyirabukwe, yanze guhunga sebukwe, guhunga ihorere, yanze guhunga. Narire mama narire mwana we mama ugiye ute. Narire mama narire mwana wa mama garukiraho. Narire mama narire yanze guhunga karamukazi, yanze guhunga umugabo wawe, yanze guhunga sebukwe, yanze guhunga karamukazi, yanze guhunga umugabo wawe, yanze guhunga ihorere nanone, yanze guhunga ihorere, yanze guhunga karamukazi, yanze guhunga umugabo wawe, yanze guhunga nyirabukwe, yanze guhunga sebukwe, yanze guhunga nyirabukwe, yanze guhunga sebukwe, guhunga ihorere, yanze guhunga. Iyo abantu bakubonye wambaye iherena uri umusaza babifata bate? Barabatangara nyine bakavuga ati nimurebe umusaza wakuyeho. Utagira isoni, mbese ibintu nk'ibyo nyine. Ko wambara rimwe se? Ni rimwe tugomba kwambara. Bisobanuye iki? Nyine umugabo agomba kwambara rimwe. Herena rimwe. Hanyuma ufite abana n'umugore se? Uri ingaragu mbese irangamimerere? Ndi umubyeyi. W'abana bangahe? 5. Abahungu ni 4, umukobwa ni 1. Kuko barakuze bamwe barubatse. Nabo bambara amaherena? Oya oya.